Reka tubashimire mwese, dushimire Noel amaze kuturirimbira, nawe Claudine amaze kudusengera. Turashimira Imana yongeye kuduhuza muri iki cyumweru, aho tugiye gusubukura gahunda yo kwiga ibyigisho bya Bibiliya biyobora ibyigisho by'ishuri ryo ku Isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Uyu munsi rero dutangiye icyigisho gishya cy'iki cyumweru. Uko mubizi ejo ntitwabashije guterana ngo tube twarize umusogongero cyangwa se iriburiro ry'icyigisho cyose cy'icyumweru, bikaba rero biba biri ngombwa nk'uko tujya tubigenza yuko duhera ku ngingo y'ejo ku isabato nijoro. Icyigisho cy'iki cyumweru ni icyigisho cya gatanu, kikaba kivuga ngo ubuhamya bw'Abasamariya. Ubuhamya bw'Abasamariya, aho icyigisho cy'iki cyumweru gishingiye ni muri Yohana igice cya kane murongo wa mbere kugeza wa 42, Yohana gatatu 26 kugeza 30, Yeremiya kabiri 13, Zekariya 14 murongo wa 8, Ezekiyeli 36 murongo wa 25 kugeza 27. Icyo kwibukwa kiravuga ngo maze babwira uwo mugore bati, noneho si amagambo yawe yonyine aduteye kwizera, kuko natwe twiyumviye tukamenya ko uyu ari we mukiza w'abari mu isi koko. Yohana igice cya kane umurongo wa 42. Mbese Abanyasamariya bari bantu ki? Ubwami bwo mu majyaruguru ya Isiraheli bwari bwarigaruriwe n'Abanyashuri mu mwaka wa 722 mbere ya Kristo. Mu buryo bwo gushyiraho politiki ihamye, Abanyashuri batatanyije abo banyage babo hirya no hino mu bwami bwabo. Muri ubwo buryo abanyage baturutse mu yandi mahanga bazanywe gutura mu bwami bwo mu majyaruguru, abo akaba aribo baje guhinduka Abanyasamariya, bakaba bari bafite imico yabo ya Kiyuda yihariye. Nyamara kandi imibanire hagati y'Abanyasamariya n'Abayuda ntabwo yari myiza. Nk'urugero, Abanyasamariya barwanyije kongera kubakwa k'urusengero rw'i Yerusalemu igihe Abayuda bari bagarutse bavuye i Babuloni. Muri icyo gihe Abanyasamariya bari baramaze kubaka urusengero rwabo ku musozi wa Gerizimu, ariko urwo rusengero rwasenywe n'umutware w'Abayuda witwaga John Ikarinusi mu mwaka w'128 mbere ya Kristo. Mu gihe cya Kristo, urwo rwango rukomeye rwarakomeje. Abayuda birindaga Abanyasamariya uko bishoboka kose, bakabagendera kure. Nubwo ubuhahirane hagati yabo bwakomeje, ikindi kintu cyose cyatuma bahura cyari ikizira. Nta kintu na kimwe Abayuda bashoboraga gukura i Samariya cyangwa ngo bagirirwe neza nabo. Ni muri icyo cyerekezo Yohana avugamo ibyo guhura kwa Yesu n'umugore w'Umunyasamariya kazi ku iriba, hamwe n'abantu bo mu mudugudu w'i Samariya witwa Sukara. Reka noneho dutangire ingingo y'uyu munsi kugira ngo twumve noneho icyo batubwira. Iyi ngingo iravuga ngo aho bahuriye. Badusabye gusoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana mu gice cya mbere, umurongo mu gice cya kane umurongo wa mbere kugeza uwa kane, niho dutangire. Yohana kane umurongo wa mbere kugeza uwa kane, Bibiliya iravuga ngo, nuko Umwami Yesu amenye yuko Abafarisayo bumvise ko yigisha kandi abatiza benshi arusha Yohana. Cyakora Yesu ubwe si we wabatizaga, ahubwo ni abigishwa be. Nicyo cyatumye ava i Yudaya agasubira i Galilaya, yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Reka tube duhagaze. Batubajije ngo ni ikihe kibazo cyari gihari cyatumye Yesu anyura i Samariya? Icyo tugiye kureba. Abafarisayo bavumbuye ko abigishwa ba Yesu bari kubatiza abantu benshi baruta aba Yohana umubatiza. Ibyo byari guteza umwuka mubi hagati y'abayoboke ba Yohana n'abayoboke ba Yesu. Mu bisanzwe byari bimaze kugaragara ko abigishwa ba Yohana bagize ishyari ry'uko Yesu yarushije icyubahiro Yohana. Baratubwira ngo nitugereranye n'ibivugwa muri Yohana igice cya gatatu murongo wa 26 kugeza wa 30. Havuga ngo iki se? Uriya murongo uravuga ngo basanga Yohana baramubwira bati, mwigisha, wari kumwe nawe hakurya ya Yorodani uwahamyaga, dore nawe arabatiza n'abantu bose baramusanga. Yohana arabasubiza ati, ntacyo umuntu yashobora kwiha ubwe
keretse yagihawe kivuye mu ijuru. Namwe murambira abagabo yuko navuze nti sije Kristo, ahubwo natumwe kumubanziriza. Uwo umugeni asanga niwe mukwe, kandi umuranga iyo ahagaze iruhande rw'umukwe amwumva anezezwa n'ijwi rye. None umunezero wanjye mwinshi cyane urasohoye, uwakwiriye gukuzwa naho jye nkwiriye kwicisha bugufi. Murumva igisubizo Yohana yabasubije bagiye kumuregera kubera ishyari ryari ryabishe, kubera yuko ngo Yesu arimo azamuka cyane kumurusha kandi yaraje nyuma. Ariko Yesu ati akwiriye gushyirwa hejuru, kuzamurwa hejuru, yengacishwa bugufi. Uko Yohana yabasubije byashimangiye ko Kristo agomba guhabwa isumbwe naho we agacishwa bugufi. Ahari mu buryo bwo kwirinda guhura n'abantu, yavuye i Yudaya asubira i Galilaya, uwo ni Yesu. Kunyura i Samariya niyo yari inzira y'ubusamo ihuza aho hantu hombi, ariko ntabwo ariyo nzira yonyine yashobokaga. Abayuda b'intagondwa bo bagombaga kuzenguruka bakanyura iburasirazuba bagahinguka i Pereya, ngo ni ukuvuga ni hakurya ya Yorodani. Ariko Yesu we yari afite umurimo agiye gukora i Samariya. Urumva ko bakoraga urugendo rukomeye cyane pepepepe. Mbega kugira ngo byumve neza, duhereye nko kuri ku ikarita y'u Rwanda, ni nk'uko se umuntu yaba avuye he ashaka kujya hehe? Ni nk'uko umuntu yaba avuye mu majyepfo, mu ntara y'amajyepfo, ashaka kujya mu ntara y'amajyaruguru. Noneho kugira ngo anyure Muhanga, kubera yuko yenda abantu bo Muhanga hari ikibazo afitanye nabo, akavumyura akajya kuzenguruka mu Bugesera, ni ukuvuga ngo akambuka Akanyaru, akajya kuzenguruka mu Bugesera, akazaza i Kigali, mu mujyi wa Kigali, akazongera ubwo wendo tuvuge ko Kigali ibaye Pereya, kuko ni hakurya ya Yorodani, ni ukuvuga hakurya ya Nyabarongo, akazongera kuzamuka akambuka, akazabona kwambuka Nyabarongo ajya mu majyaruguru. Birumvikana aho ngaho, yenda tuvuge yashakaga kujya nk'i Rubavu, niho ndumva igishushanyo cyakunda ushaka kujya nko mu karere ka Rubavu, mu ntara y'Uburengerazuba, mbega bw'amajyaruguru, ukajya kuzenguruka uciye mu Bugesera, ukazaza kujya mu Musanze, ukazabona kuza i Rubavu. Kandi hashoboraga kuboneka inzira izamuka Muhanga, akazamuka Ngororero, akazagenda muri kariya gace aho yashakaga kujya, akazajya za Rubavu atagombye kuzenguruka. Urumva rero ko byabagoraga cyane. Yesu rero yari afite umurimo agiye gukora i Samariya. Ngo soma muri Yohana igice cya 5 umurongo wa 5 kugeza uwa 9, ni ukuvuga ngo turakomereza aho twari tugeze duhereye ku murongo wa 5 noneho. Ngo ni uko agera mu mudugudu w'i Samariya witwa Sukara, bugufi bw'igikingi cya Yakobo yahaye umwana we Yosefu, kandi aho hari iriba rya Yakobo. Nuko Yesu ananijwe n'uko yagenze cyane apfa kwicara kuri iryo riba ari nk'isaha 5. Umusamariyakazi aza kuvoma. Yesu aramubwira ati mutuzi two kunywa, kuko abigishwa be bari bagiye mu midugudu kugura ibyo kurya. Umusamariyakazi aramusubiza ati kuri Umuyuda nkaba Umusamariyakazi urasaba amazi uti? Icyatumye abaza atyo ni uko Abayuda banenaga Abasamariya. Reka dukomeze, baratubaza ngo ni mu buhe buryo Yesu yakoresheje ayo mahirwe kugira ngo atangize ikiganiro yagiranye n'umugore ku iriba. Iriba rya Yakobo ryari hafi ya Shekemu. Mu gihe Sukara aho umugore yari aturutse hari intera nk'ikirometero kimwe n'igice. Yesu yicaye ku iriba mu gihe yari ategereje abigishwa be bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya. Nta buryo yari afite bwo kuvoma amazi mu iriba ngo atsirike inyota yari afite, kuko iriba ryabaga ari rirerire, ari umwobo, risaba kuzamukoherezamo ikivomesho. Maze igihe umugore yahingukaga aje kuvoma, yamusabye utuzi two kunywa. Muri Yohana igice cya 3 havuga uburyo bitangaje ukuntu Nikodemo, umwe mu bayobozi bakuru, akaba n'umwigisha, yaciye bugufi kugira ngo agere kuri Yesu.
yaje mu ijoro kugira ngo atagira umuntu umubona. Ariko muri Yohana igice cya kane, iki ngiki gikurikiraho, umugore yaje kuvoma ku manywa y'ihangu kugira ngo hatagira umubona. Aha arashobora kuba yarihishaga abandi bagore bavoma bazindutse cyangwa se bavomaga bazindutse cyangwa se abajya kuvoma nimugoroba izuba rihumbye kubera ko niho bavomaga. Ariko se ubundi ni iki cyatumaga uwo mugore akora urugendo rurerure aje kuvoma kandi akaza ku manywa y'ihangu igihe izuba ryari ryinshi? Impamvu iyo ari yo yose yamuteraga gukora ibyo, guhura na Yesu, yagombaga guhindura imibereho ye. Baratubaza ngo ni iki cyari cyihishe inyuma y'ibyo byose? Umwigisha kandi w'Umuyuda uhura n'umugore kandi noneho akaba n'Umunyasamariyakazi, mbega guhabana! Kandi nyamara muri uwo mujyo uguhura kwabo kwagize ibyo guhindura kwarashobotse. Basoje batubaza ngo ni izihe za kirazira ziri mu muco wanyu zishobora gutambamira guhamiriza abandi Kristo kwawe? Ni izihe za kirazira ziri mu muco wacu? Twe turi Abanyarwanda, ubwo ni ukwibaza za kirazira ziri mu muco nyarwanda zishobora gutuma tutabasha guhamiriza abandi Kristo. Ni mu buhe buryo twakwiga kurenga ibyo byose? Uzana igisubizo cyawe mu itsinda ryanyu ryo mu ishuri ryo ku Isabato. Ni ukuvuga ngo iki ni igisubizo kigomba gutanga. Ubundi akenshi bakunda kutubaza ibibazo umuntu ashobora gusubiza ku giti cye mu mutima we, ariko ibi ni igisubizo umuntu akwiriye gutanga ku buryo bugaragara. Aha ngaha ni aha umwanditsi yasoreje icyigisho cye, ariko reka twongere tuzirikane ibi ngibi. Turazirikana ko batubwiye ko Yesu yavuye i Yudeya, mbega ikindi batavuze muri iki cyigisho? Ibi bikaba byarabaye hari mu gihe ahagana mu kwezi k'Ukuboza, umwaka wa 2028 cyangwa se mu ntangiriro, ni ukuvuga mu kwezi kwa mbere muri Mutarama, umwaka wa 2029. Impamvu rero twazibonye zatumye Yesu ava hariya by'igihe gitoya ava i Yudeya kwari ukugira ngo yirinde amakimbirane atari ngombwa hagati ye n'Abafarisayo uruhande rumwe, ndetse na hagati ye abigishwa be n'abigishwa ba Yohana. Mbega Yesu yavuye hariya kugira ngo mu by'ukuri yirinde ibibazo bitari ngombwa, kuko Abafarisayo bashakaga kwenyegeza umuriro bahereye kuba barabonaga abigishwa ba Yohana bababaye cyane kubera yuko babonye umuntu uhanganye nabo, mbega uri kwigarurira abantu. Bijya bibaho ko ababwiriza butumwa bagirirana amashyari, n'amakorari ashobora kugirana amashyari. Abantu bakora umurimo w'Imana kandi bakora umurimo umwe, bakorera umwami umwe, birashoboka ko bashobora kugirana amashyari uko byari bimeze ku bigishwa ba Yohana. Bafitiye ishyari abigisha ba Yesu kuko nabo babatizaga. Ibi bishobora kubaho kuko umwanzi ubikora ni umwe. Nuko rero ngo banyura i Samariya, Yesu anyura i Samariya kubera yuko yashakaga inzira ya bugufi, inzira y'ubusamo niyo yari ihari iriya inyura i Samariya. Ariko Abayuda nk'uko twabibonye bavugaga yuko reka, nta mpamvu Abayuda b'intagondwa bo bajyaga kuzengurukana bibasobanurira bati ntahura n'Umusamariya, kuko niyo igicucu cye cyamukoragaho, yumvaga ko ahumanye. Hari ababibonaga gutyo, gukora ku Musamariya cyangwa se agakora ku kintu yakozeho kwabaga ari uguhumana. Ndetse Abayuda, impamvu twabibonye mu byigisho byatambutse, twabonye yuko impamvu abigishwa ba Yesu babaga bitwaje inkangara nk'iyo yamaraga gutubura imigati ngo bitwa ngo bashyize mu migati bashyize imigati yasigaye mu nkangara yuzura inkangara 12. Ni ukubera iki wakwibaza uti ziriya nkangara zari zivuye hehe? Umuyuda aho yabaga ari hose agiye gukora urugendo utuma ashobora kwirirwa ku gasozi cyangwa se ntatahe mu rugo, yagombaga kwitwaza inkangara irimo ibyo kurya kugira ngo bitaba ngombwa ko ajya kugura ibyo kurya mu banyamahanga by'umwihariko mu Basamariya. Urumva rero ko batashoboraga kugura n'ibintu bibakomotseho. Nuko Yesu rero banyura mu mujyi wa Sukara, ayohereza abigishwa be, Yesu asigara ku iriba. Iriba bivugwa yuko ryafukuwe na Yakobo. Abasamariya babonaga yuko bafitanye isano na Yosefu, bumvaga ko bafitanye isano. Wakwibaza uti ese nk'uko twabibonye batubwiye uko Abasamariya inkomoko yabo,
isi nkomoko y'abasamariya yabaye ubwo ubwami bw'abashuri bwategekaga isi bwigaruraga isi mbere y'uko Babuloni itangira kwigarurira isi. Ubwami bw'abashuri bwari buherereye bwari bufite icyicaro ahitwaga Ininive. Niyo munsi Ninive irahari, ni mu majyaruguru y'igihugu cya Iraq y'iki gihe, niyo yari kapitali yabo. Nuko ariko buraguka bwigarurira isi bufata ibihugu byinshi cyane. Noneho ikintu bakoze, bagiye bafata abaturage kugira ngo abaturage babashe kubategeka neza, bagenda babimura babavana iwabo. Ni ukuvuga abo mu majyepfo bakabajyana gutura mu majyaruguru, ab'iburengerazuba bakabajyana abo mu burasirazuba, bakaza nabo mu burasirazuba bakaza kubatuza mu burengerazuba, bagenda babaguranura gutyo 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 babavangitiranya. Ibyo rero nibyo bakoreye ubwami bw'amajyaruguru bwa Isiraheli, ariko Isiraheli. Ubwami bw'amajyepfo bwo ntibabutwaye, ariko bwari bufite kapitali Yerusalemu. Ubwami bw'amajyaruguru bwari bufite kapitali Samariya, ni ukuvuga bwari bugizwe n'imiryango icumi y'Abisiraheli. Muribuka ko imiryango ya Isiraheli yiciyemo ibice nyuma y'ingoma ya Salomo ku gihe cy'umuhungu we witwaga Rehobowamu. Nuko barabatwara barabajyana. Bibiliya iravuga ngo na bugingo n'ubu, ni ukuvuga ngo ntibagarutse. Bamwe bagezeyo barazimira bivanga n'abanyamahanga, ariko basize bakeya ba rubanda rwa giseseka bake cyane. Bakomeje rero imisengere y'Imana ya Isiraheli. Noneho ba banyamahanga bagiye baza basenga ibigirwamana, baraza babana nabo, baraza babana nabo, baturana nabo, bivanga nabo, bazana n'imico yabo n'imico y'ibigirwamana, gutyo byose bibiruvangitiranye. Bibiliya iravuga ngo babateje Imana yabateje intare, intare ziraza zirabarya. Ndumva ari mu gitabo cya kabiri cy'Abami mu gice cya 17, ahari kuva ku murongo wa 23 kugeza umurongo wa 27, intare ziraza zirabadukira zirabamara. Inkuru igera ku mwami amubwira ati abantu wajyanye barashize kubera iki? Ikintu bazize ni ukubera yuko mu by'ukuri basanze ntibakurikije imisengere y'abantu bari aho ngaho, none Imana yaho yararakaye irimo irabamara. Ibwo yavugaga ati mushake rero umutambyi, muzasome muri iyo nkuru, muzashake mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 17 24 23 kugeza 27. Ati none mushake umutambyi umenyere iby'iyo mana yabo agenda abane nabo. Nuko bazanye rero umutambyi ahari w'i Dani cyangwa se w'i Beteli, ariko nawe wari umenyere ibyo bintu by'ibigirwamana, araza abana nabo, aza kubaho ngaho mu majyaruguru. Iyo misengere rero y'uruvangitiranye yarakomeje kugeza igihe Abayuda nabo bageze bagatahuka bavuye i Babuloni. Nyuma y'ubwami bw'Abashuri buhirimye buhiritswe n'ubwami bwa Babuloni, ni ukuvuga ubwami bw'amajyepfo ya Iraq, nabwo ubwo bw'amajyepfo bwaraje bwigarurira noneho Yuda. Bwa bwami bwa Isiraheli y'amajyepfo, ni ukuvuga aribwo Yuda ufite kapitali Samariya, murabizi ku gihe cya ba Danyeli na ba Ezekiyeli n'abandi bose na ba Yeremiya, barabajyana. Nyuma rero ubwo batahukaga ku ngoma y'Abaperesi, nibwo babandi bo b'Abasamariya baturutse ku banyamahanga bashuri bazanye bivanze na banyamuke b'Abisiraheli basigaye aho ngaho b'abakene, nibwo bavuze batoke muraje noneho reka dufatanye n'ubundi, rega Imana yanyu niyo twayobotse, abandi batishi mwebwe muranduye. Ubwo abandi nibwo babashojeho intambara tubona mu gitabo cya Ezira na Nehemiya. Ndumva Ezira igice cya 4 guhera ku murongo wa mbere. Abasamariya barabitambika baravuga ati ntimugomba kubaka. Ni ukurira intambara urwango ruhera ubwo ngubwo kugeza ku gihe cya Yesu yaje asanga bega inzigo ari inzigo. Ndetse tubwirwa yuko Abasamariya bigeze kwiyubakira urusengero rwabo ku musozi Gerizimu, nuko Abayuda bakaza kurusenya, baza kurusenya. Ibyo rero byose byagiye bikongeza urwango hagati yabo. Reka ahari mbe ndekeye ahangaha kuri aya mateka yandi nagiye nongeraho. Gusa ikindi navuga ni uko rero Yesu ubwo yabonaga uriya mugore aje kuvoma, Yesu yaravuze ati ngiye kubwiriza ubutumwa aha hantu. Yohereje abigishwa be bagiye kugura imigati, abonye umugore araje, umugore ahari arimo arihisha. Birashoboka kubera umwuga yakoraga w'uburaya, ubundi abandi bavomaga mu gitondo cyangwa se nijoro, waje ku zuba rya saa sita izuba ku manywa y'ihangu, araza aritwikira yitwikira. Abona umugabo aho ngaho, Umuyuda aramutinya, banza gutinya areba, abonye umugabo wicaye aho kandi azi ko babanena. Urumva iyo uzi ko umuntu akunena utinya no kumwegera mu by'ukuri, ariko aremera. Abonye umugabo nta mahane afite, atuje atari nk'abandi,
araza aravoma ariko yigengeseye, nuko undi aramubwira ati wampaye ituze. Numvise neza cyangwa? Nuko aramubwira ati mpa amazi. Nuko rero ikiganiro gitangira ubwo ngubwo, cyaje kuvamo gukizwa k'uwo mugore nk'uko tuzakomeza tubireba. Ngayo nguko batubajije rero ngo ni izihe za kirazira ziri mu muco wanyu zishobora gutambamira guhamiriza abakristo abandi kristo kwawe. Si impamya ko mu muco w'abanyarwanda dufite ibibazo nk'ibi byari hagati y'abisiraheli n'abayuda, ariko dushobora kubibona za kirazira cyangwa se intambamyi cyangwa se inzitizi ziri hagati y'amadini hagati yacu nk'abadivantiste. Nuburyo akenshi dukunda kwitwara kubo mu yandi madini, akenshi usanga tudakunze cyane kugenderanira, kubana cyane. Reka da, usanga akenshi nk'abadivantisti bakunze kubaho ukwabo, ku buryo ubona mu by'ukuri kugira ngo bajye guhamya cyangwa se kubwiriza ubutumwa mu bantu bo mu yandi madini bigorana cyane. Bigorana cyane kubera ko akenshi usanga dufite uburyo twihugiyeho ukuntu. Ngaho namwe nimumbwire ibindi. Mwoye uburyo twakwiga kurenga ibyo byose, uko batubwiye ngo tuzane igisubizo cyacu mu itsinda ryacu ry'ishuri ryo ku isabato. Sinzi niba ndumva itorero ry'abadivantisi ni rimwe ku isi, si byo? Hariya mu bajyaruwa hafi n'abakaramojo ugenda ureba ukuntu bambara n'abaririmbyi babo. Reka ne kuvuga mu Rwanda, noneho mvuge mu Bugande, aho bambara amagomesi yenda muri Buganda i Kampala. Abo bantu iyo ubagereranyije abadivantisi baho ukareba uko bambaye, uduhu twabo n'amabere ari inyuma nta atambayeho, ukagenda ukabinjiramo wake wavuga uti yampaye nka mbese aba bantu bazajya mu ijuru cyangwa ntibazajyayo. Kabiri, muri Afurika y'Epfo ndetse na hafi aho ngaho muri za Senegali, burya hari ibice birimo abadivantisi, ariko wareba ukuntu ba imico yabo aramutse aje akinjira mu rusengero rw'i Kigali cyangwa hani Buruseli, bavuga bati ni umusazi. Nyamari we muntu uza muri gakondo yabo, nuko nta niyo myambarire yabo, nta ashobora kuba nakurusha kwizera. Njye nkavuga ni rero imihango, imico mu myambarire rimwe na rimwe ishobora gutuma twishishana, kandi abo twibwira yuko ntitumenye ngo abangaba ibyabo niko bimeze, bino hano bishobora gukorwa, biriya hariya ntabwo bishobora gukorwa. Kimwe nuko ubwo uramutse ugiye aho Karamajongo noneho, cyangwa ukajya aho muri Afurika y'Epfo cyangwa mu Bazuru, ukaza ugahagarara ku ruhimbi i Kigali cyangwa hano i Buruseli wambaye nkabo, sinzi ko bagenda bafashijwe. Urumva iyo ni imico rimwe na rimwe, kandi n'umwuka w'Imana azavuga ngo ubutumwa buzabwirizwa hakurikije mu mahanga, hakurikije imico yaho n'ukuntu bameze, cyane cyane iyo mico yidahabanye yo ntacyo itwaye ukwizera kwabo.
Urakoze cyane Simiyo, rwose utumye mpekereza ibirenze ibyo nari mvuze hariya, ko nge navuze ibyo ku idini gusa, buryo twifata nabo mu yandi madini, kuko igihugu cyacu Rwanda ni agahugu gato, urebye umuco ni umwe mu gihugu hose. Nta bintu bitandukanye by'umuco wavuga ngo hariya batandukanye gutya, hariya babaho, usanga uburyo bw'imibereho bujya gusa hose, mu majyaruguru, mu majyepfo, ko basaba abageni, ko gutyo, ugasanga byose mbega ni gahunda zijya gusa, ariko ahandi biratandukanye pe. Niba umurebye ku isura n'uko yambaye ndetse n'ururimi, warutangiye urugero rwa hariya nko mu Nyakenya cyangwa se na Uganda. Muri Kenya ikintu cya mbere kigukanga iyo ugeze ubonye nka korali y'Abamasayi. Ndibuka mbona korali y'Abamasayi bwa mbere, bambaye nka kumwona w'Abamasayi, bose bambaye amasaro mu ntoki, mu ijosi, ya masaro yabo ubona bambara, Voilà. ugasanga mu by'ukuri barayambaye, kandi baje kuririmba kuri diviziyo, kandi ari no ku isabato rwose, kandi ukabona mu by'ukuri bafite ka kadanse kabo ko gusa naho bitera hejuru bareba aho urwuri ruri, urabona ukuntu bazamura amajosi kugira ngo babarimo areba aho urwuri ruherereye. Umusore usimbuka cyane ni we mu by'ukuri uba ugera kure, ubasha kumenya aho urwuri ruherereye, kuko urabona danse z'abantu cyangwa se imbyino z'abantu zijyana n'umuco wabo, ku buryo nko mu muco w'u Rwanda uzasanga nk'iyo babyina akenshi batega amaboko, nubwo mu itorero ibyo kubyina ntaho bihuriye n'ivugabutumwa, ariko mu muco ho biba bifite icyo bivuze. Akenshi usanga batega amaboko kubera ko nk'inka, nk'uko amahembe y'inka ameze, kubera ko inka ari ikintu gifite agaciro mu muco nyarwanda, cyangwa se ugasanga barasimbuka mu majyaruguru ho barasimbuka kubera imisozi, ari nko kwerekana ko wazamutse kure hari ukajya kurenga iri imisozi ibiri mu majyaruguru mu kubyina ikinimba. Ibyo byose biba bifite icyo bivuze mu muco w'abantu, ariko twebwe nk'ibyari hariya mu Basamariya n'Abayisiraheli akenshi ntabyo ntabwo dufite bigeze umuntu yagereranya na biriya, ariko nk'icyo wari uvuze koko cy'imyambarire Simeon, urakoze cyane. Urabona ko bishobora kugorana cyane cyane kubona umusamari umumasayi ngo mumwakire mu itorero muzanye mu Rwanda. Ndabyibuka ikindi nigeze kubona, ndibuka mza kubona abahindikazi mu rusengero, nabwo hari muri Kenya baje kuririmba, mbona korali yari yavuye muri University ya Baraton muri Kenya, muri gihe hari amatora, hari imivurungano, nuko basa naho bahungisha abarimu babo n'abamisiyoneri bari bariyo, hari harimo rero abarimu b'Abahindi n'abagore babo b'Abahindikazi. Korali yabo iraturirimbira, ari ku isabato ngiye kubona mbona bambaye amashenete mu ijosi, kandi badivantite bambaye shenete, ibi bintu ni ibiki? Nuko baransobanura bati mu Bahindi kuvuga ngo yambaye shenete ni nk'uko wavuga impeta ku rutoki mu muco wandi wo mu Rwanda, yenda ku mugore, kuko bo kugira ngo famiye y'umukobwa y'umuhungu yereka umukazana wabo ko bamwishimiye, bamwambika sheneti, ni ikimenyetso cy'urukundo cyo gukundwa n'umugabo cyangwa se na famiye y'umugabo. Ibyo biba bifite ikindi kivuze, ntabwo byambarwa nk'umurimbo, ariko wumvaga ko ari uramutse ubizanye mu muco wacu mu badivantiste twebwe iwacu akenshi bo mu Rwanda, urumva ko ari ibintu mu by'ukuri byagorana kwiyadaputa, kwinjira mu muco w'ahandi rero bijya bigorana cyane cyane, kandi ubutumwa butangwa mu muco w'abantu barimo, Bibiliya niko yatanzwe. Ubwo mbivuze kuko nigeze gusoma igazeti imwe hariya mu Ted Wilson yagiye gusura ahantu, ndibuka igihugu kimwe umwami n'uwo ari w'Abazulu hariya hafi kariya gahugu kari hagati muri Afurika y'Epfo, Oswatini. yambaye ikanzu yambaye nk'Abaswaziland. Abantu barakiritika ngo iyo byagenze bite? Noneho nibuka igihe umuzungu wo muri General Conference witwa Campus yakoze effort i Kampala muri 1999 oba 98 komsa 98, noneho aza yambaye ipantaro, umudamu yambaye ipantaro
abagande bose abadamu barigendera, abandi baramwegera baramubwira bati kugira ngo ibintu bibe neza ejo uramenye ntuzagarura ipantaro. Arababwira ati ese bigenda bite? Bati ushake gomesi. Bamudodera gomesi ara kwisa kurindi session ikurikiyeho aza yambaye gomesi i stade irakubita iruzura kubera ko bamwiyumvisemo nyine yambaye nkabo yambaye gomesi. Ubwo rero rimwe na rimwe hari igihe twibwira yuko ubutumwa tugashaka kugundira cyane ibidafite aho bihuriye na hari imico tugira idafite aho ihuriye no kwizera, tukayikubitisha abandi cyangwa tugashaka ko yinjira, tugashaka ko umuntu uko atwaye kwizera kwe no mu muco wabo natwe twinjira mu bye. Oya, burya ibyacu biba ari ibyacu, ariko ntitubikwitisha abandi cyangwa ngo tujije abandi badafite ibyo dufite. Sinzi niba ubwo ndisobanutse ahari. Cyane, urakoze cyane rwose Sino, uratwunganiye. Iyo Yesu aza kuza mu isi yambaye nk'umuntu wo mu ijuru cyangwa se abaho arya ibyo kurya byo mu ijuru yitwara nk'abo mu ijuru, byari kumugora cyane kugira ngo ahuzwe n'abantu bo ku isi. Yesu iyo bagerageje kumushushanya bamutwereka yambaye ikanzu, ariko ntekereza ko yaza muri iki gihe cyacu ari kuba yambaye kositimu, kugira ngo ahuze n'umuco dufite. Yego yego Simeo, niba nkuvugiramo. Urakoze cyane. Niba nta wundi ugira icyo avuga, twasoreza aha ngaha rero. Twasoza ingingo y'uyu munsi dusaba Simeo kudusengera. Ubwo ahasigaye wowe udukurikiye kuri YouTube, n'uba ufite inyunganizi cyangwa ikibazo uzabyandike aho hasi muri comments, ubwo uzaba utwunganiye cyangwa se tuzagusubiza niba ari ikibazo. Urakoze cyane Simeo, wadusengera. Reka dusenge. Mana Data, mubyeyi w'impuhwe, mushumba udakenesha, nk'uko wiyumvisemo kunyura i Samariya ukumva ko uri bugikure n'uriya mubyeyi, na niko natwe uhura natwe turi bamurekwa. Aho Satani yadushyize kure udukurayo, uratwiyegereza. Ndasaba Mwami kugira ngo ibyo Umusamariya yakoze akajya kwamamaza inkuru yawe, reka bitubere icyigisho natwe, kugira ngo ubuntu twagiriwe twari abanenwa ukadushyira mu bikari byawe tubimenyesha abandi. Warakoze kudupfira ku musaraba, ukabamba tukabamburwa. Nuko rero Mwami, mubyeyi mwiza, muri iki gihe giheruka uduhe kwitegura kandi uturinde kugira imico dukubitisha abandi cyangwa kwizera dukubitisha abandi, ahubwo twogeze urukundo rwawe gusa turubwira abandi, uburyohe tugufitemo tubu abandi babudusoremeho, kugira ngo izina ryawe ryamamazwe hose, maze bidatinze
ugaruke usarure isi, tujye aho tutazongera na rimwe kugira amacakubiri, mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Amen, amen, murakoze cyane, turasoje. Koze Simeo, tusoje gahunda y'uyu munsi. Ubwo na hejo mu ngingo ikurikiraho, ahasigaye tugiye kureba uko icyigisho kizagenda gitambuka gitangwa.